turi kumwe n'abahanzi hano mu karere ka Rusizi, turi kumwe n'abahanzi batatu bagize itsinda Urban Boys, tukaba tujye kuganira ku bijyanye na Primus Guma Guma Superstar Safi. Yes, Nizo Urban Boys. Humble Jizo Urban Boys. Fete, ikintu nashimira rino rusanwa ni uko riri open ku muntu witwa umuhanzi, yaba itsinda yaba uririmba ku giti cye. Ni byiza kuko barebye muri angle zose z'abahanga, akavuga bati tutitaye ngo uyu ni itsinda cyangwa yo aririmba ku giti cye, reka turebe tubashyire muri competition. Ni ibintu nshimira cyane kuko natwe turabyiteguye nk'abahanzi kimwe n'abandi bose. Indirimbo igiye kuvuga, indirimbo zirahari, indirimbo twaririmba yose tuzi ko abafana bayizi, ariko turavuga tuti hari izo dukuramo z'ibanze abafana tukabarahirira cyangwa tukabafatira imyanzuro ku buryo tubigaragaza ko tutari indyarya. Ukimenya na kera ntiwitaga ku mabwire, wica ikintege ngo ujye kure yanjye, abona barwanya bifuza kudutanya, girira icyizere ntabwo ndi indyarya. Indirimbo twaririmbye ngo abantu bose bakunze kwigishwe, usanga yenda abakunda iyabo n'abakunda iyabo, ariko amagana nizo bagenda bahuriraho kuko yari abifuye. No muri iri rushanwa twari twafashe serivisi y'indirimbo, twabona abantu benshi bagiye bahuriyeho, kuko n'ubundi n'izindi zigeze zifite abantu bazikunda, ariko hari izo benshi bagiye bahuriyeho kuko yari abihuriye. Muri zo harimo nk'Indahiro, Amwanzuro, Sinde Ndyarya, Mungu, wenda twari duhuriye mu gukoresha ishyamba, kubera ko twaciye mu ishyamba. Ishyamba ni indirimbo bakunda cyane, turimo kuyikoresha. Ni muri urwego rwacu dukoresha indirimbo dukurikira ahantu tugiye, kugira ngo n'abantu tuzi twakurikira izo ndirimbo zigiye zifite. Baho ni ukubana, baho nanjye mbeho, Urban Boys. Umuhigi w'ishyari, reka twese duhige, reka iby'ishyari, ishyari, ishyamba ni rigari, ishyamba ni rigari, ishyamba ni rigari, rigari, ishyamba ni rigari. Murakoze cyane kuba mugiranye kino kiganiro na Igihe TV. Nge nari Richard, narakoze kuba ku Igihe TV. Murakoze cyane, twabashimira namwe. Peace, peace, Guma Guma Superstar.